Nangiye kubatuza cyane mwese mukicye na Verse Moderi Rwanda TV. Uyu munsi mbazaniye indi video ya moderi z'Amaribaya, moderi nziza cyane, moderi zikunzwe, moderi zigezweho. Ubwo yati na video yanjye nimba wayishimiye, kura like, kura subscribe, kura na share, kujya muri comment hasi ushyireho igitekerezo umbwire uko wayibonye. Mubwira ngo ni Verse Moderi Rwanda TV, ndabakunda cyane ku muziki ufite ndabateguriye. Ngo komeza rero video naguteguriye, moderi ziracyaza imwe ku yindi, kandi video ni uyu munsi. Uyu munsi zamba video, mbwira ati kura like n'ibintu video wayishimiye,
karobota rakwa subscribe wa ikora ngira kandi video setra ikora.
wakoze cyane kunkurikirana ndagushimiye Reverse Modern Rwanda TV nkubwira ati byiza biracyaza na ejo umutsinde modern nzabereka mbabwira ati namwe b'amasomo muri icyo cyumweru tugiyemo ndabasohorera amasomo agiye atandukanye mwitegure amasomo mashyashya maze mwige.